Ministeri y'ubucuruzi n'inganda Soraya Hakuziyaremye umunyamabanga wa leta muri ministeri y'ibikorwa remezo ushinzwe ubwikorezi Engineer Jean de Dieu Uwihanganye n'umuyobozi mukuru wa Rwandeya Yvonne Manzi Makoro mbere yuko indege Rwandeya ifata ikirere yerekeza bwa mbere ikinshasa babanje gukatira umugati muri indege nk'ikimenyetso cyo gutangiza ku mugaragaro urugendo ndetse basangira n'abitabiriye uru rugendo abanyarwanda biganjemo abikorera berekeje ikinshasa bishimiye itangizwa ry'ingendo za Rwandeya kuko ari uburyo babonye bwo kwagura ibyo bakora. Natwe dukora business twabyifuje kuva kera ariko igihe cyari kigeze birakunda cyane cyane rwose dufite icyo twashimira perezida wacu Paul Kagame ibyiza agenda dukorera dufungurira amarembo hirya no hino n'intambwe ikomeye kuri uru rugendo rwa Congo Kinshasa rufite icyo ruvuze. Urumva burya rwa kanyoni katagurutse ntikamenya iyo bweze. Nukuvuga rero ko Kinshasa kuba Rwanda yafunguye yo ingendo nkatwe dukora business nkatwe dukora ubucuruzi turagiye yo kureba mu rwego rw'ibyo dushobora guhahirana business dushobora gukorana noneho tujye twahafungura business. Iyi ndege yarimo n'abanyekongo baba mu Rwanda bagaragaje ko busanzwe kugira mu gihugu cyabo byabasabaga kunyura mu bindi bihugu kandi bagatega inshuro nyinshi. Iyi ngo ni inkuru nziza kuri bo n'imiryango yabo. Oui, déjà ça va nous permettre parce que avant que pour que une personne puisse passer venir avec le Rwanda il doit passer par Brazza et donc traverser. Ubu noneho ni byiza cyane kuko kugira ngo uzikinshasa byasabaga kunyura i Brazzaville kongera ugafata indi ndege ariko ubu hamwe na Rwanda ya ibyo ntibizongera kubaho ahubwo no kugendera rimwe na Rwanda ya hano Kigali. On a besoin de venir à Kigali au lieu de prendre Ethiopia ou autre vol on est obligé on est facilement se prendre Rwanda pour venir ici à Kigali. Ça marque une relation entre les deux peuples entre les deux pays qui ira de bon. Ibi bigaragaza imibanire myiza y'ibihugu byombi kandi izakomeza nk'ubu Rwanda rwakira abamukerarugendo benshi. Nizeye ko rero nabavuye mu Rwanda bazanyuri wacu muri Kongo bagasura Zongo, Bonobo byashoboka. Visiter Zongo, Mwanda, visiter aussi les Bonobo, Kinshasa pourquoi. Harabura iminota 30 ngo tugere ku kibuga mpuzamahanga cy'indege cya Njiri muri Kinshasa. Biramaze kugaragara yuko iterambere by'umwihariko byo gutwara abantu n'ibintu bimaze gufata intera ndende haba mu Rwanda by'umwihariko ndetse no muri Afurika muri rusange. Uzaracya ibibazo bitandukanye aho ibihugu byinshi bya Afurika bitarafunguranira amarembo no kuvuga ikirere kugira ngo abaturage cyangwa n'abagenzi muri rusange babashe gukora izo ngendo bigatuma bakora ingendo ndende banyura hirya no hino kure mu bihugu bya Afurika ndetse hari n'abanyura ku mugabane w'Iburayi ndetse no muri Aziya. Indege ya Rwanda ya izajya yerekeza Kinshasa inshuro eshatu mu cyumweru ku wa gatatu ku wa gatanu no ku cyumweru. Umunyamabanga wa leta muri ministeri y'ibikorwa remezo ushinzwe ubwikorezi Engineer Jean de Dieu Uwihanganye ashima intambwe Rwanda rugenda rwikoreza mu bwikorezi bwo mu kirere na serivisi zijyana nabyo. Ubu ni indege ifite gahunda yo kubona izindi ndege nshyashya zigenda ziyongera irimera irongera ingendo ubu yashyizeho Kinshasa mu gihe gito izashyiraho n'ibindi bihugu Rwanda bizashyiraho Addis Ababa bizashyiraho China. Ibyo byose ni ibiteza imbere icyo uretse nibyo kandi ku rundi ruhande twatangiye ishuri ritoza abantu byo gutwara abantu n'ibintu mu ndege yaba abapilote yaba abakora mu ndege ibyo byose ni ibiteza imbere rwo guteza imbere urwego rwo gutwara abantu n'ibintu mu ndege tubona ko biri kugenda bimera neza. Ku kibuga cy'indege mpuzamahanga cya Njiri itsinda ryaje mu ndege ya Rwanda ya ryakiriwe n'umuyobozi mukuru w'ikigo gishinzwe ibibuga by'indege muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo Bilenge Abdallah wavuze ko bahisemo neza kuza gukorera muri iki gihugu asezeranya ko bazakorana neza n'u Rwanda kuko sosiyete Rwanda ya izafasha gutanga serivisi ku bagenzi basaga miliyoni banyura kuri iki kibuga buri mwaka. Pour la régie de voies aériennes, Les Excellences, recevoir un nouvel enfant, une nouvelle compagnie. Kwakira sosiyete nshya ni ishema kuri twe kuko mbere y'uko Rwanda ya iza gukorera hano yabanje gushaka amakuru ku cyerekezo ije gukoreramo. Twemeza ko kuza bitanga icyizere cy'uko izahagirira inyungu kandi ikahabona serivisi noze. La compagnie s'est rassurée qu'en allant dans cette destination, elle bénéficiera d'un service de qualité.
umuyobozi mukuru wa Rwanda ya Yvonne Manzi Makolo asobanura ko gufungura ingendo Kinshasa bisobanuye byinshi muri business yo gutwara abantu mu kirere kuko ibihugu byombi bifite inyungu. Kinshasa is a very important route for us. It's been a long time coming. Icyerekezo cya Kinshasa ni ingirakamaro kuri twe. Tumaze igihe twitegereje kuko na hantu hakomeye hahuza ibihugu byombi. Haroroshye by'umwihariko kuko hakora business haba abanyarwanda n'abanyikongo, mbese Kinshasa havuze byinshi kuri twe. Congolese businessmen as well. So this is it's a very exciting route for Rwanda. Ingendo zatangijwe Kinshasa ziyongereye ku zindi 26 Rwanda ya isanzwe ikorera muri Aziya, Uburasirazuba bwo hagati, mu Burayi no mu bindi bihugu bya Afrika. Rwanda ya ishimangira ko uyu mwaka izatangira ingendo mu Bushinwa, muri Angola, Ethiopia, Israel na Amerika. Jean-Claude Mutuyezu, Kinshasa.